Abantu babiri barimo umugabo n'umugore bari mu maboko ya polisi nyuma yo gutabwa muri yombi bakekwa gucuruza ibiyobyabwenge. Polisi y'igihugu ikaba itangaza ko aba bombi bafatanywe ibiro bisaga 35 by'urumogi bashoraga mu mujyi wa Kigali babikuye mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania binyuze mu ntara y'Uburasirazuba. Umugabo w'imyaka 34 y'amavuko wafatiwe mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana we yafatanywe ibiro bisaga 30 by'urumogi, naho umugore yafatanywe ibiro bisaga 5 by'urumogi. Aba bombi bavuga ko baruhabwaga n'abantu bakomoka mu karere ka Kirehe nabo barukura mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania. Yaraje gutyo ku muhanda iwacu ashakisha abantu b'inshuti kubera ko dutuye ku muhanda. Ashakisha abantu b'inshuti akambwira ati suko mba mfite akantu akamari ntiwazajya ukambikira kandi nawe ko wazajya uvanaho udufaranga two kwiberaho. Ati ninzajya ngurisha nzajya nkwa amafaranga 5,000 ugende nawe urera abana bawe nta kibazo kindi. Ibintu by'abantu baziranye bo ubwabo waramenye ati mugenzi wanjye nuriya akaba ashobora no kuba wamuhamagara kuri telefone akakwita bakamubwira uti ndashaka kukuzanira imari imeze gutyo na gutyo akaba yabasha kubyumva. Ntabwo rero wabwira umuntu nta muzigo ufite uri bumushyire cyangwa se ibyo natabikora ahantu wahera ubimubwira. Umuvugizi wa polisi y'igihugu CP Jean Bosco Kabera akaba yavuze ko aba bombi bafashwe kubera imikoranire myiza iri hagati ya polisi n'abaturage. Akabashimira uruhare rw'abaturage mu gukumira ndetse no kurwanya ibyaha batangira amakuru ku gihe. Hari uburyo butatu tubona amakuru yo gufata abantu. Ubwa mbere ni abantu ku giti cyabo bakorana na polisi bayiha amakuru. Ubwa kabiri n'inzego z'ibanze ziba ziza ahantu runaka zikabona abantu barimo ibiyobyabwenge bakatubwira tukabafata mu by'ukuri bakabyemera. Ubwa gatatu rero ni amakuru duhabwa n'abatuba twafashe, kuko iyo tubafashe mu by'ukuri batubwira uko babigenzaga mu by'ukuri polisi ikarushaho kugira ngo irushe gukurikirana neza uburyo babibona aho binyura uko bigenda. Urugero nk'ibi byari biturutse ku mupaka wa Rusumo.